DJ Pius na Alexis Muyoboke, inkuru zabo nizo ziri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga muri iyi minsi. Abantu benshi bakomeje kugenda babona amagambo DJ Pius yavuze bagatungurwa, ndetse n'ababonye amagambo ya Alexis Muyoboke yatangarije mu kiganiro nabo bari gutungurwa cyane. Ukuntu byatangiye, uyu Alexis Muyoboke yakoze ikiganiro n'igihe Culture ku muyoboro wa YouTube, arangije atangarizaho amagambo atarihanganiwe na DJ Pius. Muri iki kiganiro yakoranye na Emmy Ikinege ukorera Igihe, Alexis Muyoboke yavuze ko indirimbo yitwa Agatako ya DJ Pius ndetse na Dr Jose Chameleone wo mu gihugu cya Uganda yagize uruhare mu ikorwa ry'iyi ndirimbo kandi rukomeye, ariko ngo DJ Pius ngo arabyirengagiza ndetse akanabihakana cyane, ntanamwubahire kuba yaramufashije kuba iyo ndirimbo yakorwa. Indirimbo yitwa Agatako yasohotse tariki 4 z'ukwezi kwa gatanu muri 2016, bivuze ko imaze imyaka irenga 10 igiye hanze, ariko na n'ubu ngubu ngo kuva iyo ndirimbo yasohoka, uwitwa DJ Pius nta na rimwe aremera ko Muyoboke ari we wamufashije mu ikorwa ry'indirimbo. Alex Muyoboke ngo ni kenshi yagiye avuga ko yagiye afasha DJ Pius, ariko akaba atabyemera. Amakimbirane y'aba ngaba yatangiye kera, guhera ku itsinda rya Charly na Nina. Abantu benshi batunguwe cyane no kumva ko DJ Pius ndetse na Alex Muyoboke bahoze ari inshuti, ubu ngubu bafitanye amakimbirane amaze imyaka myinshi cyane. Alex Muyoboke umaze imyaka myinshi muri entertainment yo mu Rwanda cyangwa se mu ruganda rw'imyidagaduro mu Rwanda, yafashije abahanzi benshi cyane, abandi bagenda bahurira mu bikorwa by'imyidagaduro. Muri abo bahanzi yafashije hari abadahwema kubigaragaza, bakagaragaza uruhare rwe yagize mu muziki wabo, abandi bakanamushimira. Bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga ntabwo bazi ko Alex Muyoboke yahereye kera aba muri showbiz yo mu Rwanda mu myaka irenga 20 yose. Mu ndirimbo ya Riderman yitwa Amateka ifite iminota 10 n'amasegonda 44, muri iyi ndirimbo yitwa Amateka, iyo Riderman ageze ku munota wa 3 n'amasegonda 40, ahita avugamo ukuntu ari we wujuje Petit Stade bwa mbere ngo nta n'umwe umufashije, ariko agahita agaruka kuri Muyoboke ndetse na Queen ngo bayoboye icyo gitaramo. Ahangaha urahita ubyumva neza ko Muyoboke yahereye kera ari muri showbiz yo mu Rwanda. Alex Muyoboke yafashije abarimo Charly na Nina, ryari itsinda ry'abakobwa babiri bari bazamutse neza, ariko bakaza gutandukana na Alex Muyoboke tugahita tunababura. Alex Muyoboke ashinja DJ Pius kuba ngo ari we wamutandukanyije n'aba bakobwa, DJ Pius nawe akabihakana. Mu biganiro byinshi yagiye akora, iyo abazwaga kuri iki kibazo yagiye abica ku ruhande, akanga kugira icyo abivugaho, akenshi akanabihakana avuga ko we atigeze atandukanya Charly na Nina ndetse na Alex Muyoboke. Aba bakobwa bagikora indirimbo yitwa Lavender bahise babura mu myidagaduro, kugeza ubu ngubu ntago ibikorwa byabo bikigaragara cyane. Ubwo ni nyuma y'uko bari batandukanye na Alex Muyoboke. Alex Muyoboke akaba yaratangaje ko ubwo aba bakobwa batangiraga kuba inshuti na DJ Pius aribo baboheje, ubundi bikarangira batandukanye na Alex Muyoboke wabafashaga. Nuko amakimbirane yabo ngo yatangiye. Hanyuma uwitwa DJ Pius, nyuma yo kubona iyi kiganiro Alex Muyoboke yari yagiranye n'igihe, nawe kwihangana byanze, ahubwo ahita ajya kuri Instagram ye yandika amagambo akomeye yatunguye abantu benshi cyane. Ni ku mugoroba washize, yanditse agira ati: "Jya wirinda kugira imyitwarire mibi ishobora gusebya izina ryawe cyangwa ibyo wagezeho mu gihe umaze ku isi. Gusaza neza ni ukwimakaza ubuvanganzo, ubwenge n'amahoro, bigatuma usaza neza utanduye mu mutima no mu bikorwa. Umuco n'indangagaciro ni ugukomeza umurage mwiza, ku buryo n'igihe uzaba usanze abakurambere uzaba uvugwa neza. Umunwa wuzuye ibinyoma gusa ipu." Nuko yasoje amagambo yari ari kwandika kuri Instagram ye. Uwo ni DJ Pius. Abantu bakibona aya magambo bahise bamenya ko yari ari kubwira uwitwa Alex Muyoboke wari umaze gukorana nawe ikiganiro n'igihe, avuga ko rero yafashije DJ Pius, ariko we akaba yaramuhemukiye cyane, ndetse agatuma n'ibikorwa bye byinshi bihomba cyane. Aba bombi bakomeje kugenda bagaragaza ko nta n'umwe ukiri ku ruhande rw'undi, kandi barahoze ari inshuti cyane guhera mu myaka ya za 2017. Iyi ni Sun Radio, njye nitwa Tiger, mugire ibihe byiza.